Riziki Chantal. Bamwita? Riziki Chantal. Mwarabanye. Twarabanye nk'inshuti, dusangira kabisi n'agahiye, dukorana umurimo nyine, nagiraga impano z'ubuhanuzi no gusengera abantu. Nawe akagira impano y'ijambo. Kindi twageraga groupe irimo nuwo bitaga Celeste. Ni umuvuga butumwa nawe muri ADPR yaririmo n'abandi bantu b'abahanuzi twa kwihesha umugisha. Twasengaga tuzenguruka mu ngo. Ariziki Chantal mwamenyanye ryari se? Sinibuka igihe twamenyaniye ariko twaramenyanye hari turabana nko mu myaka nk'ine cyangwa itatu. Mwamaranye imyaka ine? Tusurana tugirana ibihe byo gusenga musenga Imana ikavuga dusenga Imana ivugana natwe kizikwa akantu kaje gutuma yenda nk'umuntu wari ufite ijambo cyangwa umuntu wari ufite iterambere mu murimo nk'uko yenda bo bajyaga ku ruhimbi nge ntajyayo ariko nkabarusha impano y'ibisubizo nanjye bavuga ko ngira impano y'ibitangaza ninjye waje kumubwira umupfumu umuroga bitaganyira kigaza iwabo ku Gisenyi ndamubwira nti Imana igukijije umupfumu mbimubwiye aravuga ati koko uwo mupfumu niwe mama araguzaho bituma nyemera ko ndi umuhanuzi ndi mu mwuka w'Imana bituma tukundana mu bishuti tuba inshuti umupfumu wa muroga agasa yamurogeraga iki kino none yari yaramuzinze kudashaka kindi akamuroga urwangaro n'uruzerero ine buriya hari ukuntu umuntu aba azaba umuntu ukomeye cyari umuntu w'Imana ntibakenere ko weho waba umugisha wasengemo nakunze gusengera mu butayu za Kanyarira nakunze gusengera mu byumba byose ketsa hatarabaga icyumba ariko by'umwihariko nubwo nabijyagamo nge nakundaga ubutayu ku giti cyanjye ko nakunze kujya za Cyangugu muri Mujya maze mashyuza ibugande piri y'amahoteli naha hose umva hafatika ikibungo mu buvumo Samatare nakunze kubayo nabaye mu buvumo bwa Kanyarira buriya bwa kizabonwa habaye ubuvumo butanu twabubagamo n'abandi bazaga badusangayo ariko nanjye nabaye yo nyine murumva muri buzima kuki mwahisemo kuba mu buvumo ntimube mu bantu bitewe naho ubuzima bwitandera umuntu cyangwa utera imbere ahubwo bagakenera kukwica ariko iki Imana yakuvuzeho cyangwa icyo uzakora kikakuriye marembo igero turatambuka urumva abantu bakuzanye ntago bubaheza mu cyumba barinjira bashyira uruhinja hasi nanjye ndaryama nk'umubyeyi unaniwe udafite imbaraga umwe azamura isengesho nazamuye isengesho ndi gushima Imana ko ngarutse mu rugo yanize bumva uri gutaka nabo bari bahagaze noneho ngo bagira ngo bagiye kumufata babona azamuye icyuma gikuye mu mugongo aho yari yagihiye bose umwe arasohoka ariruka undi yihisha mu nguni aterura umwana we yari umubyeyi ufite umwana aravuga ataramukereye wese we ataramwisha aramwisha yihisha uko ubwo njye mperuka iryo jwi nta kintu nongeye kumva urumva uko nakubiswe yari afite igiti kimeze nk'agahini yari yagishinze aha n'icyuma mu mugongo yakoresheje icyuma ngo akerere ukuboko guhinda umushyitsi gutyo cyo nicyo kintu niboneye urabona ukuntu amashanyaraza kubita umuntu akadigana nawe niko yabaye nk'ukubiswe abonye icyuma byanze ashyiraho cya giti noneho uko agera kubitaga ku nzu hano hose hari amaraso agahina umugongo gutya uko umuntu yica iyo yaricazaga agahina kakandagira umugongo akubita nyina zinga zinga ubundi akaniga akajya ahindura igikanarebesha urumva n'ubundi yari ni njye wemeye ko winjira mu ishuri ni nanjye nzari gukuramo nuko bidatinze rero umugabo akankubita amanywa na nijoro yewe akanyandagaza rwose mwikaritse hano twari dutuye abantu b'igikundo barubize yarankubisa nyambika ubusa nta nasuve ku karubanda asiga hari yari uwo munsi amenagura ingasire y'ivi n'ahantu batese umuntu usenga n'uyu mugabo afite ibintu mbega urumva cyari ikibazo gikomeye kubawirwa mu butayu usenga abantu bazi bahagazeho nawe kandi ari umukozi wayo ngashima Imana ko yankujije urupfu rukomeye yankijije inkota kenshi duhora twumva abagore bishwe n'abagabo nanjye urumva nari ngiye muri icyo gika mba ndi no mw'uwo mubare ariko Yesu agira ate arahankura Imana rero bantu batabaka Imana irinda Imana irarinda kandi imbabazi zayo zihora nubwo yemeye bikangeraho ariko Yesu yarandinze
cyakabiri ndashima Imana ko ubwo ubuntu bwawe rata tugushimiye kuko ari wowe Imana itanga ubuzima akaba ari wowe Imana utanga amahoro warakoze tope RST4 one stance the star men star for n fostaya mana y'imbaraga mana y'ubutware mana y'ishyaka mana y'urukundo tugushimiye ibyo wakoze rata ngaho ganzo irembo ryera TV Mbarjera TV Senga noneho basengera ba Ya ndagira ngo twongere tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza ibihe byiza aho muherereye tuvuga ngo wowe utameze neza ndakwifuriza kumera neza nubwo ni mu buzima busa n'ubukogoye cyangwa se uri kwibaza ngo nzamerane ariko ndagira ngo nkubwire ngo ongera ugubwe neza ongera ukomere kandi ongere wihangane kandi ndabizi ko ejo hawe ni heza birenze uko wabitekereza rero shuti rero wahisemo gukurikira irembo ryera ndagira ngo nkwibutse gukora subscribe ndetse ukore na share kugira ngo tujye dusangira ibiganiro byacu nkuko bisanzwe hanyuma turi kumwe n'umuntu imbere hano ni umukozi w'Imana ntabwo ari ubwambere aje ku irembo ryera ngira ngo mwagiye mumubona ariko afite amateka ni umuntu Imana yagiye ibana nawe ni umuntu Imana yagiriye neza afite ubuhamya bukomeye yarishwe ntiyapfa yarakomeretse bihagije muri cya kiganiro rero ibanga ryo gukira ibikomere turi kumwe n'uyu mu mama agiye kutuganiriza kandi ni n'umuhanuzi ni n'umuhanuzi ariko mbere yuko atwinjiza mu kiganiro nyirizina ndagira ngo adusuhuze amakuru yanyu makuru ni meza mumeze muteze tumeze neza turashima Imana mumeze neza murashima Imana mwebwe se imvurira imiragwa namwe hariya imvurira imiragwa Kanombe nta kibazo eh Kanombe ku kibuga cy'indege niho mwituriye kuri ya fose mwegereye ahantu heza cyane urumva ko bizuko hari n'akazi na keza kakabyinirira ngo ni mwitunda ni mwitu eh habitunda eh ahoze haba matunda menshi ngira ngo ni mwitunda nyine n'undi ni wabo w'umugisha abantu bahatuye bagaragara ko ari abanyamugisha oya ariko nawe birakugaragara ko ufite umugisha w'Imana ya uri umuhanuzi rero hashize igihe kingana kihanura hashize igihe nk'imyaka hari igeze nko muri 18 cya 20 Imana y'ubuhanuzi yanjeho nkiri umukobwa nkiri umukobwa wakunze gusenga ni ibihe byumba by'amasengesho wasengemo nakunze gusengera mu butayu za kanyarira nakunze gusengera mu byumba byose ketsa hatarabaga icyumba ariko by'umwihariko nubwo nabijyagamo nge nakundaga ubutayu ku giti cyanjye ko nakunze kujya za Cyangugu muri Mujya maze mashyuza ibugande piri y'amahoteli naha hose umva hafatika kibungo mu buvumo samatare nakunze kubayo nabaye mu buvumo bwa kanyarira bura bwa kizabonwa habaye ubuvumo butano twabubagamo n'abandi bazaga badusangayo ariko nanjye nabaye yo nyine murumva muri buzima kuki mwahisemo kuba mu buvumo ntimube mu bantu bitewe naho ubuzima bwadushyiraga twabonaga ko nta muntu wo kuturengera cyangwa nta wuturi hafi tukabona ko twebwe kuba mu butayu turi gushaka Imana kugira ngo itwinjize aho tutabasha kwigeza kandi Imana yarabikoze iduha imbaraga iduha mwuka wera iduha impano basha no kudukura muri ya mashyamba hari umuhanuzi bakunze kuvuga ko mwari inshuti mwana banye harya bamwita ndera Riziki Chantari bamwita Riziki Chantari mwarabanye twarabanye nk'inshuti dusangira kabisi n'agahiye dukorana umurimo nyine nagiraga impano z'ubuhanuzi no gusengera abantu nawe akagira impano y'ijambo kindi twageraga groupe irimo n'uwo bitaga Celeste ni umuvuga butumwa nawe muri ADPR yaririmo n'abandi bantu b'abahanuzi twa kwihesha umugisha twasengaga tuzenguruka mu ngo Riziki Chantari mwamenyanye ryarize sinibuka igihe twamenyaniye ariko twaramenyanye hari turabana nko mu myaka 4 cyangwa 3 mwamaranye imyaka 4
tusurana tugirana ibihe byo gusenga musenga Imana ikavuga dusenga Imana ivugana natwe kizikwa kantu kaje gutuma yenda nk'umuntu wari ufite ijambo cyangwa umuntu wari ufite iterambere mu murimo nkuko yenda bo bajyaga kuruhimba nge ntajyayo ariko nkabarusha impano y'ibisubizo nanjye bavuga ko ngira impano y'ibitangaza ninge waje kumubwira umupfumu umuroga bitaganyira kigaza iwabo ku Gisenyi tamubwira nti Imana igukijije umupfumu mbimubwiye aravuga ati ko kuwo mupfumu niwe mama araguzaho bituma nyemera ko ndi umuhanuzi ndi mu mwuka w'Imana bituma tukundana mubishuti tuba inshuti umupfumu wa muroga gasa murogeraga iki kinero nari yaramuzinze kudashaka kindi akamuroga urwangaro n'uruzerero ine buriya hari ukuntu umuntu aba azaba umuntu ukomeye cyari umuntu w'Imana ntibakenere ko weho waba umuntu cyangwa utera imbere ahubwo bagakenera kukwica ariko iki Imana yakuvuzeho cyangwa icyo uzakora kikakurinda kigatuma utabasha kujya muri rwa rwobo bagu chokure nokura musengera twarasenganaga rero kiziko nange urumva nayo mfite ikibazo nari umufemeri w'abana babiri nange nkagira ngo mfashe gusenga mbona iki urugo twese twarasengana mwarasenganye ndagira ngo tusenge noneho twinjire cyane mu buhamya bwanyu kuko mwagiye mu nyuma yo gushaka ufite amateka maremare kuko hari amateka twagiye twumva ko umugabo yagerageje kukwica hari ibintu byinshi ibyo ushobora kuza kubitubwira abadukurikiye muri iki kiganiro ibanga ryo gukira ibikomere Mana turagushimira ko uri Imana y'imbaraga uri wabanye n'uyu mugejakazi wawe amasatuje imbere y'ikamera ariko reka ntibe kamera ahubwo habe imbere y'ubwiza bwawe n'amaso yawe habe imbere y'imbabazi zawe n'urukundo rwawe habe inzira yo kugira ngo ubohora abagenzi benshi bari mu nzira y'ubuyobe abantu bumve kuri Imana ifite amaboko abantu bumve kuri Imana ifite imbaraga mpamagaye ubwiza bw'Imana mpamagaye maraso ya Yesu mpamagaye Imana y'urukundo mpamagaye Imana ikomeye ngo wongere urwane kuko ari wowe urwana intambara nziza reka ubwami bwawe bumanuke reka inzira zawe zigaragare reka imbaraga z'umwuka wera zigaragare kubazumva iki kiganiro enestanse peva yasika enimora stire Imana y'ukuri Imana y'imbaraga Imana iteye ubwoba rata ni wowe ujya uhindisha umushyitsi bigirwamana bikabura ijambo kandi ni wowe ujya ubasha kurinda umuntu wawe aya masaha dusenge abantu bazumva iki kiganiro ngo reka bazumva imbaraga zawe kandi ubumve ubwiza bwawe reka ururukire kubana natwe reka ururukire kongera guhembura imitima ya benshi reka wongera kururukira gutanga agakiza mu bantu bawe tugushimiye urukundo rwawe kuko ari wogira icyo ukora kandi ukagikomeza kuko ari wowe uvugana n'abantu bawe ugasoza icyo wavuze urakoze rata Yesu kuje kubana natwe urakarama amen ndatangira nshima Imana ku kantu wigeze kumbazaho ukuntu twagendanye na Riziki muri iyo minsi nibwo nari mfite umurimo ukomeye ngira abantu benshi cyane nabaga hano igikondo mereze ya mbere ahantu bita hafi n'akabari bita ka Brigide aho nk'ahantu nahakuye abantu benshi babashije kwihana babasha kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ariko mpakura n'iki n'ikigeragezo muri abo bantu babashije kwihana niho haje kuzamo umuntu ugaragara kwa nkunze agaragara kwa nshaka ariko ngaragara ko njyewe ntamushaka bitewe n'icyo ndicyo cyane uko nibonaga noneho yaza gukoresha izindi mbaraga z'uko yangejejeho icyifuzo ndamubwira nti rero bitewe n'uko njyewe nkorera Imana n'ubuzima nanyuzemo ntago numva mfite gahunda yo gushaka simfite gahunda yo kugera gute yo gushaka ko nari narakomeretse bihagije numva nari narashatse abagabo babiri mbashaka ntawe nakunze mbashaka nta n'uwo nateganyije kandi nashaka ina habangoreka nubake nibwo nzabona ubuzima ahubwo aho mbonye ngiye gusanga ubuzima nkasanga ngishyize hehe mu bibazo mfata umwanzuro wo ko ntazongera gushaka ndavuga ngo njyewe nta rugo mbona ruriho ikimana yarakemeye cyakora kuko yampaye mwuka wera ikampa n'agakiza kakaba kandi nze kuba ntakora ibyaha buriya hari umuntu utamara ukwezi adafite umugabo
hari n'umuntu utamara n'umunsi hari n'umugabo utabishobora ariko kuko nari maze kwigirira icyizere cy'imyaka 10 nta cyaha nkora nta natekereza ko icyo kintu nkizi nigeze kuba umugore mu rugo n'ubuhamya bukomeye ku bantu benshi batashobora urumva naye nifite icyizere kindi nari mu gihe cyumva mfite mwuka wera w'imbaraga wo kubana n'Imana nicyo gihe nari nkisohoka mu mashyamba urumva nari nkifite ku mavuta navanye mu ishyamba ntago niyumvagamo gushaka noneho ndi warebye nawe ntiyageraga haba yari babantu bakizwa ariko badakiri gukizwa nabi bitera iki umwaku nibyo ngiye kubusobanurira abantu nukizwa neza uzabona Imana nukizwa nabi bizagutera iki umwaku Hari abantu dutunze mu rusengero mu nsengero zitandukanye sinavuga iby'amadini ariko hari abantu dutunze batwihishimo bafite ibindi bintu tutazi bafite n'imbaraga bagendana nazo aho rero ntatinze nageraga groupe y'abanyamasengesho yitwa kwihesha umugisha yajya ikunda gusengera iwanjye baza ngende umuntu ukunda abantu Nubwo nari ndi muri shamburete mbwirwa nka burara ariko yabashyitsi babaga bazaza nageraga umuhamagaro wo kumva ndi butekera abantu. Nkana umusore akaza akamfasha guteka, akamvomera amazi ntabashe kujya kuvoma. Yaba yenda ari byo mpaha nkamutuma kurumva nabaga ari ngiyoboye icyumba ndi gusengingesha abantu. Nase gushyizeho ijambo ajya kureba ibyo hanze. Urumva ubuzima nari ndimo bwari bukomeye ariko nkashakisha ikintu cyampesha umugisha imbere y'Imana nkumva ko abantu badasenga ngo batahira n'iyi saa nabuze wanjye ngo atahatariye bya bihari bidahari uwo munsi biraboneka byo kwakira abashyitsi nuko umwana w'umusore rero akambwira ati se ko mbono ba wenyine ukeneye umugabo nanjye nkeneye umugore kucyo utemera ngo tubane ndamubwira nti n'ukuri iyi nzira nayibabariyemo kandi ahantu iyo wahababariye ntagongera guca muri iyo nzira iyo wagiye gucuruza bakakwambura ntiyongera gutekereza gucuruza ahantu iyo wahanyuze ukahasitara ije iyo uhanyuze urahabererekera numva ngomba kuhabererekera aho rero niho nanjye numvise ko nari narazinuzwe ikintu bita umugabo numva ko nta mugabo wakwambika numva ko nta mugabo wakugaburira numva ko nta mugabo wagira ahantu kugeza ahubwo nkumva ko Yesu ari uzagira icyagera te icyamarira nuko mpanze amaso Imana umuhungu araza rero akajya akunda kwitora tuza mu rugo akunda kugenda mu rugo bigera aho ngaho aza kubona ko ibintu bitavamo ajya gushaka imiti ngo akuye hehe mu batanzaniye biga ngo mukunde sinigeze mukunda ngo nsohokane nawe cyangwa ze nicarane we tuganire ngo mubwire ko mukunda oya ahubwo we yarambiye ati ko ngukunda bakaba bazasezeranya ku rusengero wacu kandi kwa kabagiye gusezerana abantu babana bari batuye badasezerana waretse natwe tukavuga yuko dufite ubukwe ko turi abakeneye bakadushyiramo Kubera ya bya bindi yazanye nta cyaha twari twarakoze ngo mvuye ngo yenda nti byaha binjanye. Hoya nubwo abantu bakunda kubona agenda iwanje nta cyaha nari narakoze ngo ndatwite ntanda nari mfite. Mfite cyangwa nicyo ntinye hoya ahubwo we yazanye imiti icyambwiye ngewe sinigeze ngira nte nkabyemera. Arambwira ati rero we ntuzajye ku rusengero nge nabibwiye pastire kumbi ngo yari yarabivuze kera ntabyo narinzi. Arangije rero turasenga icyo gihe narize ikirize cyarambwira ati reka reka mbonye ibi bintu bitaravamo neza agenda gakeye mu gihe tukiri kubisengera urusengero barusohoye itangazo ngo uyu munsi twerekanye kanaka na runaka kuno nyine berekanaga abageni basanzwe mu gihururu ubwo umugabo mbona arahagurutse araza aramfata ati se baguhamagaye utumva turagenda turiyerekana ntangira ubukwe ariko ntangira uko mbanti ibintu ninjiyemo biragoye ariko nsenga Imana vuba ntibitewe nuko nzi ko ngera karandi ndwanye hari gihe nacyo cyaba ari cyo gituma ntagera nte ntubaka reka nshake urugo nk'abandi nanjye nitwa umugore mve no mu buzima bw'uburushyi n'ubufiyemere nanjye nishimiye urugo baramfashije gusenga abanyamusengesho twabanaga dusengeye ubukwe yewe ubukwe turasenze nibwo bukwe nabonye bwambabaje mu mateka wabonye umuntu akora uko afite fanta 12
igice cyakaze ya fanta ubukwe burabaye buratashye tubaye umugore n'umugabo ariko guhera uwo munsi arambwira tuhereye none rero naje ngukurikiyeho Imana nabonaga Imana usenga uko usengera abantu Imana igakora ibintu by'ibitangaza habona ko Imana izahita idukiza imbega izaduha ibintu bikomeye none kuko Imana yawe ntigeze nyibona ndabona ngomba kuzakwica ngashaka undi mukobwa ndashaka umuntu mukobwa ndanamufite ngiye gukora ubukwe noneho ndabwira ntese ko ndi buguhe divorce nk'umuntu w'Imana ntari bukubangamire waretse ukagenda ukishakira uwo nguwo njyewe nkagenda nkaguha divorce ndanavuga nubwo nta faranga mfite njyewe nzakora iki ntago nzabura gusenga ngo Imana yampe tuyatange dukora divorce ugenda ushake nk'uko ubishaka arambwira ati naba niswe iki mwitorero kigiye gushaka incira ahubwo nge nzakwica mbone nshake umugabo turabana tukabana tutabanye tukabana ari intambara nkubitamanywa na nijoro satani njona byibuka ntwita hari mwaka ugezemo hagati aratangira mbuza n'ibintu byo gusenga kajya mbwira ati nukajye mu butayu ibyo byumba byawe abo bantu baza hagakubita nateka ati ibiryo bahaye twari kuzabirya kabiri ntukabagaburire ashyiraho inkoni ngo mbivemo biranga rambwira ati zinduka ryawe nirara mu butayu sindishaka biranga none hashyiraho inkoni ndabibuka ntwite ndayameza atandatu nibwo yankubisamene ngasire yivi cyo giye twari busengereze cyambwira ati rera kosagakiza ahubwo uyu muntu mushyire police ugiye kumureka ariko ijwi ry'Imana rikazukambwira ngo wikwirwanirira nzakurwanirira ni njye wemeye ko winjira mu ishuri ni nanjye nzari gukuramo nuko bidatinze rero umugabo akankubitamanywa na nijoro yewe akanyandagaza rwose mwikaritsano twari dutuye abantu b'igikundo barubize yarankubisanya mbikubusa nta nasuve ku karubanda asiga hari yari uwo munsi amenagura ingasire yivi n'ahantu batese umuntu usenga n'uyu mugabo afite ibintu mbega urumva cyari ikibazo gikomeye kubabirwa mu butayu usenga abantu bazi basengera uhantu uri umukozi w'Imana umuntu akakwandagaza bigezo cyari ikigeragezo gishaririye amaso yanjye n'amatwi yanjye ariko najya gushakaho ngihungira nkaburaho ngihungira kuri finali nibwo shitani yashakaga ko nkigwamo ariko Imana imbera amaso ko najyaga no gusenga nsengera ubundi buzima ikambwira ngo wihanga amaso ubuzima uhagazemo ahubwo mpanga amaso ndi Imana izagukiza inkota senga ngo ukurireho urupfu nuko nyura mu rugamba rukomeye cyakora nshaka Imana nongera imbaraga zo gusenga mbana n'Imana munsi rero nari buzajye kubyara arankubita rwose haburaga iminsi hari ngo ngende arankubita mara igihe n'igihe cyo kubyara kirarenga ndaharigira mwaka n'amezi nk'atanu kubyara byaranze kubera za nkoni navuga bati ndaya umwana yapfiriye mu nda umwana ntawo tubona njya guca mu byuma mureko ndumva icyo gihe umuntu bamfashije kwishyura amafaranga yo narize iki yari arimo ariko Imana ikambwira ngo ntago uzabyara umwana upfuye umwana ni muzima nzamuzura umwana azakora kandi uzabyara nagiye mbona Imana rero mu bintu bikomeye nagiye nyura mu rupfu inshuro nyinshi n'umugabo wankubise arambabaza ngera aho mbikimuga ntabasha no kwinyeganyega ntabasha no kugenda yewe ntabasha no guhaguruka ntabasha no kuba mu rugo finali rero niyo yabaye kubyara kwanjye njya kubyara ubuyobozi bwa bwaramusohoye mu rugo atakiba mu rugo yaragiye njya kubyara hano kwa nyiranuma mu bigogo mpageze bati ibintu birakomeye banyohereza ku muhima ngeze ku muhima nirirwayo ndarayo ku munsi wa kangahe nyine mbyara umwana w'umuhungu niyumvamo guhita nsaba gutaha numvaga ntashaka mu bitaro numva simashaka numva ndahanze ndavuga nti ndatashye turaza n'undi muntu w'umudeya kone ku rusengero wari waje kundeba ndi mu mama wari waje kundeba tugeze mu rugo dusanga umugabo nyine yadutegeye mu rugo ariko yifashe neza tutazi ko afite icyuma mu mufuka arangije nyine twinjira mu nzu barasenga bashima Imana ko ngarutse amahoro igihe bakabaye nk'abasohoka bayahisa nyora arankubita rakubita aramenagura umutwa asohorora cya cyuma aho yakibitse mu mugongo mu mufuka avana amashyira ku izosi ngo akerere Imana ifata ukuboko guhinda umushyitsi agakerera bikanga akongera agakerera bikanga ashyira hasi araniga kubita aravunagura hahandi abona ko intumbi yagize ite rwose umuntu yapfuye yarangiye
abonye kwa nyishe nyina simbuka igipanga ariruka aragenda agwa muri patrouille y'abasirikare nibo bamufashe basanga nubundi yanyishe rumva nta wigeza njyana kwa muganga nta nuwigeza avuga ati uyu muntu tumujyane cyangwa tutware n'uru ruhinja oya abantu nyine bagumye bavuga ati nubundi yamwishe gushyingura nyine ejo muzamushyingura ndaraho rero bigeze nko mu masaha 10 za mu gitondo bumva ndavuze ndahembutse ko nari mbonye ngo naguye ahantu mu cyobo kinini cyane kandi ntari bubashe kwikuramo ariko mbona umugabo ngo araje nzamuyeyo n'ikiganza ngo arankuruye gake gake ngo nkamubwira ngo se ko ntahaguruka byananiye ngo aranzamura gake mbona ntamukoraho ngo amfate mu biganza habona uko agenda manura ikiganza ari umugabo wambaye ikanzu nziza y'umweru habona ndagenda nzamuka ngo mbona mvuye muri icyo cyobo mpagaze hejuru aho niho nahise nkanguka nkangutse numva sinyeganyega mbona umutwe wabyimbya ntose urumva nyine nari ibikomere nsanga siniyegura kuboko nti kunyeganyega ngo njye gushaka umwana nibuka ko nabyaye nsanga ntago mbasha gukora muvoma n'umubiri wanjye ko yari yavunaguye ahantu hose kuva umunsi rero urumva umuntu bahise bamujyana kumufunga acyari muri gereza ntago nigeze njya kuburana urubanza urumva umuntu yagiye mu maboko ya leta ntabyo naburana kusa yenda mu kuremba kwanjye ndi modoka ya gitifu umubenge yajya guza kumfata kanjyana mu bitaro basha kugenda bampuduti kindi imana yambwira ati bireke mbasha kujya ngenda uko nicara mu butayu uko nzamuri sengesho imana imbwira ngo ndaguteranyije ndagusanye byo ni ibintu bizwi n'abantu b'abadiyakoni bose baransuye yaragiye kwikereka nyine yaragiye kunyica uwe yashaka kunyica ngo ashaka undi mugore Korwa ati nubundi urashaje naje numva ko Imana yabizadukiza ntira yadukijije atubwo rero namaze kubona umukobwa nkunda kandi gushaka ufite undi mugore ni icya ko twese twarabukiste abati ngenza kwica bazavuga ko narwanya ari impanuka n'Imana izambabarira nshaka nshaka gushaka n'urwo rwego nari ngiye kuzira ariko Yesu agera ate arandengera mukundengera rero yambwira abantu ijambo rwango kuko umwami Imana zantabara nicyo gituma ntamwara mu maso yanjye hagakomera hakaba nk'urutare aho ndi ndi mu nyongezo ntago yansanze ku kiriri ahubwo nkiva kwa muganga naba ababyeyi bagukura kwa muganga ntiyigeze atuma bagenda yashatse kukwica bagihari bagihari yahise barasenze twinjiye mu rugo tumusanga mu marembo igero turatambuka urumva abantu bakuzanye ntago bubaheza mu cyumba barinjira bashyira uruhinja hasi nange ndaryama nk'umubyeyi unani udafite imbaraga umwe azamura isengesho nazamuye isengesho ndi gushima Imana ko ngarutse mu rugo yamize bumva uri gutaka nabo bari bahagaze noneho ngo bagirango bagiye kumufata babona azamuye icyuma gikuye mu mugongo aho yari yagihiye bose umwe arasohoka ariruka undi yihisha mu nguni aterura umwana we yari umubyeyi ufite umwana aravuga ataramukereye wese we ataramwisha aramwisha yihisha uko ubwo njye mperuka iryo jwi nta kintu nongeye kumva urumva uko nakubiswe yari afite igiti kimeze nk'agahini yari yagishinze aha n'icyuma mu mugongo yakoresheje icyuma ngo akerere ukuboko guhinda umushyitsi gutyo cyo nicyo kintu niboneye urabona ukuntu amashanyarazi akubita umuntu akadigana nawe niko yabaye nk'ukubiswe abonye icyuma byanze ashyiraho cya giti noneho uko agira yakubitaga ku nzu hano hose hari amaraso agahina umugongo gutya uko umuntu yica iwe yaricazaga agahina kakandagira umugongo akubita nyine azingazinga ubundi akaniga akajya ahindura igikanarebesha urumva n'ubundi yari yanyishe kare kuko yagereza niko inkoni nakubiswa hari hafi nk'isaha ebyiri gupfa nari narangije gupfa none nk'umuntu uvuye kubyara nta n'imbaraga uba ufite sirumva sinamurwanyaga ntago natabawe we yarankubise mpaka nyishe burundu abona ko yasize intumba arasimbuka ataruka igipango arirukanka umuzamu twe tuye nantu kwa fandi aha igikondo mu kigarama umuzamu waha mwirukaho bagwa muri patrouille y'abasirikare niyo yamufashe ibiramufashe
bamugaruka mu rugo baje basanga njyewe ni umuhogo nguhirita nta nakuka kazamuka bati n'ubundi yamwishe byarangiye urumva nyine n'ubundi uyu muntu yishe abari wa leta bo bahise bamujyana muri za modoka za nanjye nsigaraho nta wigeze njyana kwa muganga kuna baravuze bati n'ubundi yamwishe idutwara intumbi n'uruhinja narwo rusigaraho rurira nta nicyo bari kurufasha ku rukundo rwawe ruganze kuri Kristo Yesu urakarama amen naracyari ubwo ariho umwana w'imyaka 2 n'igicera yagiye kuzuza 3 uwo mwana ariho yarafite ibisha hano mu maso nyine no kubara ko yamunyukanyukaga nuko yamukubitaga n'ingumi yigizayo kagaragurika uruhinja rurira babantu umwe yateruye uyu mwana we aratuza uwundi yabonye afashe icyuma atangiye kunkerera ariruka niyatabaza se nimba yaragiye atabaza urumva nge ntago mbize ahubwo abana banje babiri bakuru nibo bariraga kuko ngaruka nagarutse nsanga abasirikare baraho bicaye aho agato kagahungu kari kuvuga ngo polisi ngo dore aho yamwiciye ngo uyu yamwishe kuko njye urumva ubwo nahise njya muri koma si muri koma urumva n'undi nari napfuye ngo mbona ndi mu rwobo rurerure ntari kwikurayo ariko mbona umugabo amanutse yihuta ngo aturuka ku bico ngo aravuga ngo ntago ugera muri uru rugo ngo nari nkibona hasi ahantu ngiye kumanuka handi harehare ngo wahita agera ate antega ukuboko gutya ngo akankoraho gutya ngo nzamuke najya kumufata mu kiganza ntiyemere ko umukoraho ahubwo akagenda kwangira gutya nzamu kandi nabonaga ari umugabo wambaye ikanzu y'umweru yakirana mwiza ngo ari kamanuka afite imbabazi nyinshi cyane ko ntagomba kujya muri urwo rwubu ubwo rero urumva koma nashobora kuba nari mazemo nk'amasaha nk'atanu rero siko murumva nari napfuye ahubwo ni Imana yangaruye ba bana ntaho bari gusigara nta data nta mama ngira nari mfite abana babiri batari ubu umugabo na rwa ruhinja nari nabyaye nta nzu nageraga ngo nibura barasigara maho ngaho cyabarayigurisha bayibatungisha narakodeshaga ahubwo nari nibagiye ikintu kibabaje cy'ukuntu ubwo urumva nazutse nko mu masaha 10 urumva byabaye nko mu masaha 12 zishyira saa 2 saa 3 ndara muri koma saa 10 za mu gitondo nibwo nabonye ndaho ngaruka umwana arira yahogoye n'abasirikare bicaye na y'amodoka ishinzwe nina abashinzwe umutekano bano bo mu kagari n'abayobozi bo kagari baje bati n'umugore wishwe n'umugabo bari guhamagara nyine ku matelefone nyine urumva ubuyobozi batese uwishe yafashwe yagiye ndikanguye ndagaruka nyine urumva buri ababyeyi gusa nkeka ko Imana yenda yangaruye kubera urwo ruhinja ngaruka mbura n'umwana ngo nkabakabe numva siniyegura mbona umutwe numva sindeba amaso urumva mbona reka data byari ibiguma n'amaraso hose ntiyegura numva bose bavugije induru batarazutse aragarutse abantu nyine urumva ahantu habaye ikintu kibi nk'icyo urugo rwari rwuzuye bahamagara ku rusengero bati n'umukristo wanyu wishwe n'umugabo patiyakone baragiye bansura abayobozi barahageze bamwe bitorero bareba nyine umugabo wishwe n'umugore avuye kubyara abayobozi bankira ku nkoranyambaga nyine urumva bari bafotoye babishyize ku nkoranyambaga umugore wishwe n'umugabo avuye kubyara ariko Yesu ntiyemera ko ngera nte ko niyo mpamvu yambwira Imana ngo ibyo abandi batavuze Imana izampe kuvuga ukuri kandi izampe kuyikorera kuko ndi mu nyongezo amen kandi ndacyariho ndahumeka umwana bari batwicanye ariho agize imyaka 3 kandi ni umwana pe uri mu mwuka w'Imana ni umwana ubwo ari uruhinja usenga isengesho ukumva n'ubuhanuzi ni umwana uzogaca ibintu ubona ibyo akora byose ukabona n'ubuhanuzi ni amarenga ndashima Imana rero ko yamuhagazeho nawe kandi ari umukozi wayo ngashima Imana ko yankujije urupfu rukomeye yankijije inkota kenshi duhora twumva abagore bishwe n'abagabo nanjye urumva nari ngiye muri icyo gika mba ndi no mw'uwo mubare ariko Yesu agira ate arahankura Imana rero bantu batabaka Imana irinda Imana irarinda kandi imbabazi zayo zihora nubwo yemeye bikangeraho ariko Yesu yarandinze cyakabe ndashima Imana ko nagize ikibazo bari bavuze ko bazambaga umugongo urumva izo nkoni
n'urwo rupfu nari nagize ikibazo cy'ubwonko cyahanimitse ngera n'ikibazo cy'umugongo ndashima Imana rero ko yankuriyeho kubagwa ngo bari bavuze ko ngomba kubagwa bakareba ikibazo cyahanga kuko sinashyiragaho kuba ku mutwe mutwarangiraga iyi mitsi ariko Yesu agera ate arambwira ati ntuzabagwa n'umugongo ntago nabazwe yego Imana yarahabaye Imana ishimwe ko yakoze ibintu bikomeye bantu batari gukora ikankura mu rupfu ni ikintu gikomeye Imana ishimwe amen reka dusengera abantu bumvishe ko Yesu ajya abasha gukura mu rupfu bumvishe ko Imana ikirinda abantu bayo bumvishe ko Imana ikizura mukure narazutse ntiwabyumva ketse ubanye nk'iyo ako kantu kari kunkoranya mbaga nyine ndi ntumbi napfuye cyangwa hakagira umuntu guha makuru mu bantu bashobora kuba barahageze n'abantu banze ubu umugabo wawe ari mu maboko y'ubuyobozi ari mu maboko y'ubuyobozi uje mugemurira se ni muri covid ntibagemuraga cyakora nk'umukristo kuko harya ntibyemewe muri covid byari muri covid nk'umukristo ndumva rimwe ribwo nigeze kumwohereza 2000 nange ariyo nabonye ntabwo ni narakubabareye n'Imana y'umwijuru zakora uzabarane nayo nge nta rubanza ngifitanye nawe kuko numvaga ngomba kubohoka ku mutima hazajya hehe hazajya mwijuru iri juru tuvuga ntago ari iki ntago ari amagambo nimba umuntu watemye abantu abasha kugera muri gereza akabasha kwihana akaza akavuga yuko yakijijwe kaza ari umuhanuzi afite ijambo avuga Imana ntago abantu benshi babyemera ntibanamureba ko yakijijwe ahubwo bamurebera muri ya muri bya bintu bega aba yarakoze ibintu biteye ubwoba none se ubwo wambwira nk'uwo mugabo wawe uretse Imana igira neza agarutse ahanura akagaruka agira gute ubwo wakwemera mukabana akajya guhanurira aho hari ikintu gikomeye n'ibyo mvuga ngo birakomeye cyakora wahawe amakuru yenda bavuga uti ariko nta bitewe nihahamuka n'umutima ndwara kandi waturutse ku icyo kintu kubwo kurinda ubuzima bisanzwe kuko wajyaho rujya muri koma cyangwa wanajya muri koma ukagenda ugiye mubonye azamuyemo inkota ayifite ukabona agiye kuyigutera aribwo ukibyara cyangwa ntiyari yishimiye umwana se yarabanje aranigara kubita uko azana ikintu cy'igitara kubita amaraso ahita dudubiza urumva mu maso amaraso ahita hazimagira ahita azamura na cya cyuma mbireba umutima urumva aho wahise ujya nakwita wongera kuba umuntu ni nkaho n'ubundi uhita upfa urashoka ko Yesu yanze ko mpfa yenda ntari naniyejeje ko nta ntungane ngo n'intungane bwira icumuye he karindwi arandokora urupfu rukomeye Imana ishimwe ko yahabaye nubwo byari bikomeye nta nzira zabonekaga ariko Yesu yashatse inzira yumva ngo yacinzira mu nyanja yambutsa Abisiraheli tubyumva nk'aho ari logique nange yacinzira mu nyanja ankura mu rupfu anyambutsa urupfu rukomeye Imana ishimwe ko yandinze rero nkaba nkira amahoro n'uwo mwana twari dupfanye nawe akaba ari amahoro nubwo ubuzima bugoye ariko Yesu yageze ate yarahabaye yakoze ibintu bikomeye tutari gukora Imana ikomeye tugushimiye ko waturinze ukadukiza urupfu rukomeye tugushimiye ko wabanye natwe tugushimiye ko watugiriye neza ngo yatwambukije inyanja itukura ntago izabura kutwambutsa nyabarongo y'ibiziba nagira ngo data wa twese nkwinginge kandi nguhendahende kukuri Imana ikomeye kukuri Imana igitugirira imbabazi wangirira imbabazi bidakwiye hari undi waba uri mu bibazo nk'ibyanjye ariko reka Uwiteka nsengera Abanyarwanda ngo uzaba urwaye n'umukiza uburwayi waba babaye n'umukiza umubabaro waba arushye n'umuruhure waba naniwe niwongera umugarukeho dafite agakiza umuha agakiza turasenze ngo Uwiteka niwongere umanura imbaraga wongere umanura uburinzi wongere umanura uburinzi ku gihugu cy'u Rwanda wongere umanura igitinyiro mwami Imana Kristo wewe wabambwe
tumwe tukabamburwa wowe data watumeneye amaraso wewe me gusuzugurwa wewe watugiriye ku musaraba kugira ngo ducungure urupfu rukomeye turagushimiye kubw'imbabazi zawe tugushimiye kubw'imbabazi zawe tugushimiye kubw'urukundo rwawe tugushimiye kubw'ineza yawe tugushimiye kubw'ubuntu bwawe rata tugushimiye kuko ari wowe mana itanga ubuzima akaba ari wowe mana utanga amahoro warakoze tope erestifo one stance de star mene star foa ene fostaya mana y'imbaraga mana y'ubutware mana y'ishyaka mana y'urukundo tugushimiye ibyo wakoze rata ngaho ganza utegeke kandi icyubahiro n'ubutware no gukomera bigume kubana n'abantu bawe ubwoko bwawe n'ubuha umugisha ubwoko bwawe n'ubuha imbaraga kandi n'ubutsindishirize Kristu reka uzumva aya magambo arushye uzamuruhure reka uzumva aya magambo abawe uzamara umubabaro afite ibyifuzo uzamubera umurengezi reka uzamutabare ratameni yatse gorori Yesu we Samsomeni rekuzumva zamara umubabaro nawe rekuzumva zarengerwe nawe rekuza abanane uzamwambutse rekuza abarushye uzamuruhure rekuza abashonje uzamugaburire rekuza abarwayi uzamukiza uburwayi uri Imana ikiza sida ugakiza kanseri uri Imana ikiza diyabete uri Imana ikiza abadayimoni turananije imbaraga zose zananizaga abagenzi rekuzumva ubu buhamya azumve kuri umwami n'umwe No pesere bosai ni colori a sanso meri. Reka zumve imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Reka zumve kugira neza kwawe. Kandi abantu bawe bahindira umushyitsi ijambo ryawe. Bumve kuri Imana ikura mu bubata. Bumve kuri Imana izikurinda. Bumve ko uwo wahetse ku mugongo azarinda saza imvi zikaburuyenzi. Reka ongera ubahekirata. Ubambe